Yohani niwe twagarutse muri wa mwanya wacu tutaramiramo ariko ni amahirwe menshi kuri tariki kuri uyu munsi twongeye kugira mu muryango kubona abashyitsi baje batugana kandi ni abashyitsi beza bakivunyisha ababonye isura n'intambuko kuburira abashyitsi umugisha muri urugo rwacu rw'umuryango. Ku isonga ry'isibo ry'abashyitsi badusuye rero hari umugabo ukwiye icyubahiro kandi intumwa nziza y'umuryango, intore nziza Felicien. Si ubwa mbere aza kuko si n'ubwa mbere dutamba ariko ntitwari duhegukanye. Nagira ngo yegereje tugire turamukane n'umuryango mu izina ry'umuryango, mu izina ry'imiryango yombi, muramutsa bararamukije bose kandi nawe arabaramukije mu izina ry'imiryango yombi. Felicien, muraho neza? Iminsi yari myinshi, nari bakumbuye kandi kimwe n'umuryango n'abanyamuryango dusanzemo bahoraga bambaza amakuru yawe. Iwanyu Nyagatare muraho? Nyagatare turaho, ibyo nta makamera. Nuko ni byiza cyane, ubwo nabo bumvireho bumve ko Nyagatare ari amahoro kandi natwe umusanzu amahoro masa mwese mugeze. natwe turaho mu majyepfo tumeze neza, turimo turasangira ibijyanye n'umusaruro kandi tugatarama tukanezerwa. namwe niyo mpamvu kugira ngo igitaramo cy'uko namwe munezerwe kandi dutaramana turashima murakoze cyane. Nagira ngo rero ku musaruro dusanganye hari ibyo twabashije kwiyegereza dukuramo amazimano, nagira ngo tubazimanire mu izina ry'umuryango kandi ni kuri bwa bundi bwa cya gihe kurya aho ngaho hasigaye ubundi ntabwo twamarije ibigega byagura bose ntibigateka ubu iki rero ureba uri kwitegurira ni ubwo kwakira abashyitsi beza b'ibintu rwanda. turashima twarabiteguye rwose ku buryo buhagije gukora ibishoboka byose kugira ngo tuzakira abashyitsi beza kandi kuko tuzi neza ko barimo duteguje umunsi ntabwo twari kubategura. nyine buriya ngo isa isango yego kubera ko twari tubiziranye birumvikana ko mwari kubyitegura kandi biragaragarira amaso. ni byiza kandi nako turasanze biragaragara rwose ko muri amahoro mwejeje n'amahoro. ni byiza rwose kuko urabona ko umusore wacu rero fungura ipantaro rwose azi uburyo baba barabipfundikiye buriya niyo mpamvu biturika buriya ni ibanga rihariye azi gukora buriya azi gukuraho uruvuko bikavuga kuko rwose cyane. yego urabona uburyo rero urabo kiri kubira biragaragara ko ari umutsama rwose w'umwimerere rwose. yego ugira hino ushaka se mwakire mukamusogongere maze nawe usome soma wumve maze utubwire. ati soma rusose umwanzi akwanga aragupfa ati kandi ariko ubundi bwo kurusha izindi uyu ni umushogi ntabwo ari insinga. maze rero muce bugufi usome kuri iyo ntango maze mwumve ikaze muri uwo muryango hamwe nabo mwagendanye kandi nabo birabageraho. barakoze cyane turabashimiye. igitaramo tarame nitubyina ubyine nituganire uganire ubu wabaye umwe natwe umwanya n'ubukena rwose utubwire dushyire ibindi ku ruhande muzasiga tuganirire. barakoze ababyeyi beza n'ubundi muhuze ibiganza tubashimire cyane.
mubyeyi mwiza nkundira nimba ushaka kwandika bikaze, nimba ushaka kugira icyo ubwira Felicien urumva ndabizi usomyeho ubwenge buraje mubwire nimba nta kindi wambwira nkagukorera mu ngata. Murakoze cyane umusangiza w'amagambo. Reka nabo twazanye basabe babanze bashimire uyu muryango wa Yohani hagarariwe na Simoni baba amashyi n'impundu. Mwakoze, dushimye ibyicaro byiza mwaduhaye mwateguriye, dushimye amafunguro meza mwatuzimaniye, ariko nyine nk'uko nahoze cyangwa twahoze tubivuga nta mugabo wicarira ijambo. Abasaba rero ngo munyemerere babwire bige ku mutima muri aka kanya. Yego nibyo. Simo twarabukanisha twongere tutihore umwaka mushya tubusane. Ubwo duheruka nashize umwaka twari twicaye ku itariki nk'iyi umunsi nk'uyu tuganira tuganira ku bintu byerekeranye n'urukundo, cyane cyane urukundo rwo guhuza imiryango, turemera abana bacu tubaha amaboko kuko imiryango yacu isanzwe ikora. Ariko nyine nk'uko turi abakirisitu turavuga tuti ntabwo twahuza abana bagiye kubaka kirengenge, reka imigisha ababyeyi babahaye bagira tuzasabira no imbere y'Imana, Imana ibabwiriza imigisha. Ibyo byarakozwe, barasabye kuratwa, turabashima. Turemera ko umunsi nk'uyu natwe tuzabahekera. Uyu muryango wa Senzogureba uteraniye hano ku kino gicamunsi rero kuri ya tariki isaha n'isanga uko babivuga, twaje tuguhekeye umugeni wasabye. Umugeni wasabye Fabiola niwe mugeni, twaje tumuguhekeye kugira ngo abana bacu nabo batere intambwe baberekeye mu cyacu. Bityo rero nagira ngo wigire ijuru, sabe Fabiola umukobwa wanjye yigire ijuru, hanyuma urebe ku mugeni wasabye ariyo twaguhekeye koko, cyane cyane ko umuco wacu ntabwo tujya duhindura, turi intore ntabwo turi inkoraburambabazi. Kubera turabize rwose niko biri, ahubwo nibajye ijuru kandi ntabwo Fabiola gusa ahubwo na Timote najye ijuru, ariko banyamuryango wa Yohani mvuga iki ibyo nicyo nashakaga. Fabiola watugejeje imisozi akatureba uturere yageze mu muryango, turi kumutera amashyi n'impundu. Niwe kandi niwe wundi tubazaga gusaba iyo mwaduhekeye ndetse mwaramwigishije kurushaho uko twamusanze cyane. Nakuri ko yari abanyasenge muri abanyasenge bakoze akazi kabo. Yego. Abantu umurimo wabo. Ese waciye bugufi. Barakoze cyane ababyeyi beza. Bari gukora amasezerano y'intozi gute rwose itariki y'uyu muryango sare twafate umuzaduhekera Fabiola akajya mu muryango, none umuryango mwazanye kuko mwemeye kujya mu mujishi mugatumwa n'umusaza Fulgence kugira ngo muduhekere umugeni, kandi dushimye n'Imana kuko yabarinze ntabwo mwatsikiye, umugeni mwaje mu mahoro, mutumugejeje umuryango mu mahoro kandi azanye amahoro mu muryango. Turabashimiye rero mu izina ry'umuryango wa Yohani kandi tubabwira tuti mwakoze, mwagize neza, kandi tuzahora tubagana kandi namwe mutugane, dukomeze ubumwe, duhana amaboko, twubaka imiryango. Murakoze. Amashyi menshi tumushimire. Fata akaboko kuwo wakoye. Arakoze. Ngaho igire ijuru.
igira ijuru. Data yavuze ko bareba neza niba baduhekeye uriwe kandi twasanze ariwe. Amashyi y'umubisi n'impundu mwizanye. Ariko mu gikoni bakiri hariya mukiri aho hagaragara kuyakira, yakiriye iriho umugati cyangwa iriho umutsima, ariko iriho urutami ntayakiriye. Mutima iki ni cya gihe kigeze ngo turebe yuko abashyitsi tutabakirije amagambo, amazi ndetse no kubapfunyikira ibyo twatekerezaga. Uzakira ute Fabiola wawe? Azakwakira ate? Ababagana muzabakira muti? Mbere yuko twegera umutsima mwari mwabitekereje no kudusangiza biroroshye. Akira agaseriviyete hariya. Ati mukundwa wanjye Fabiola, Aburahamu uramuzi? Ati ntabwo muzi, nzi Timote. Uyu ni Timote Aburahamu wanjye. Amashyi menshi, nimba nta shyari ufite, nimba nta shyari ufite bahereza amashyi. Ati sinzagwa nzaguhata, ikindi uzangirana inzara, icyatsi cyawe kizahora kuhira, ikindi kizaba gishimye. Ngitera ngufate mu cyane, noneho mubwire ngo karunga bw'abantu. Impundu gatatu. Tumushimire cyane. Fabiola kireka. Ese Timote ko kurankunda ubona naba mutima rugo rwa Timote nawe kireka uzambere ruhamwa kubera icyuzuzo cyuzuza urukundo rwacu, ishingiwe gukunda twikundanire twubaka urwacu. Ngibyo ko kurabibonye. Arakoze cyane. Zambano hafi. naje gusaba umugeni nyirasenge wa Fabiola. Ntabwo rero mwagenda tutababwiye tutakiri beza. Iyo ingondo ni yangugura rwa murema murema ngo bishengewe n'abarenzi n'abandi bariboye ingondo ku mubiri aho n'umwitandaza nyira bakataza akana ko mu ngaje. Uzakora iki mukobwa? Uzakora icyo nabwiwe, nzasasa nzaryama zashingura y'ubwenge indazirasagira bane batanu wanjye abazirimo biturana ngo bwarusinde rwakayo kwitaha mu wambara igira amabere n'imitama hembe n'imiru ngumva jitije imara agahinda iyo niyo ruhogo rwazira mbere nzayo
Arakoze cyane umubyeyi mwiza umushimire cyane ababyeyi benshi twese duterwa ishema n'uyu mubyeyi wakoze cyane umubyeyi ayo mashyi menshi ni ayawe mubyeyi mwiza kandi uzabihorera reka nsaba abandi babyeyi ba Fabio babyeyi ba Timothy batambukane icyo twita imbuto z'ababyeyi hari n'abandi babyeyi bashaka gutanga imbuto z'ababyeyi nabo turabemereye baratambuka abiteguye ubu ngubu uyu mwanya ubundi uyu mwanya nta foromire ugira Kubahisha
nziza y'ababyeyi beza ati kandi turashaka gushimira umwana wacu Fabiola ko yitwaye neza mu rugendo yaba muri kaminuza mu mashuri asanzwe yakoresheje ishema uyu munsi Fabiola aba bose baragushimira by'umwihariko reba mu babyeyi bari imbere yawe ababyeyi bari imbere yawe baravuga ngo Fabio duhaye Timote mwiza ati turagushimira cyane iriya ni gurupe nziza cyane y'ababyeyi ifoto nziza niyo mpamvu ushaka abantu famili zirakomeje barakaze cyane ariko hano hari umuryango mwiza cyane musaza na murumuna wa Fabiola Fabiola sis and little sister Fabiola plus and little sister Fabiola family batambuka barakaze cyane family batambuka Timo relatives abavandimwe ba Timote bitegura batambuka keza masengesho akiriyo yari yavuze ati ngo wari wabibuze mubwire ngo ndakumbuye magnetiki yikugejeje masengesho murakoze jya ku murongo ntongeye kujyamo ku ruhande wowe ujye ku murongo bagendeye rimwe na gurupe sawa tugira ngombwa itsinda
nabihanga bibiri mu nkono DJ MC n'abantu babiri yego umwe agabanya umurya ati izi ni impano zishyigikira umuryango wa Timothy Fabio right family batambo amashimwe ababyeyi bateye good fine izi ni impano ntazihari sawa joy ni fun people in prayer yes Timothy akana Timotheo Timothy barashaka kuzina mu indirimbo DJ rekura umurya mwiza DJ
ukimenye ko namenye guteka menya gucana ikibiriti sinacyo ntiwariye warakoze mama wa Fabio ati mama mwiza ati mama wa Fabio ntatambuke ati mama mwiza ati Timote menye ko nzi gucana no guteka yaramutunguye arambwira ngo wabikuye wabimenye ati mama nzabikwereka nzanamugira umutima w'umunsi za ikaze kambere bakwegera muretse gato birakaze wari watumiza umuntu umwe hakaza babiri mumundire mubanze muhuze ibiganza bwabo babyeyi umubyeyi w'isirimu cyane tekanye kumeza imbere umubyeyi mwiza uyaraza imbere uwo muze inyuma yasinze barakoze cyane repete barakoze Timo tarange nta kintu ngushinja nagira ngo rero mumenyeshe ko uzasuka ahubwo tugiye kukwereka urugo rw'abana tugezayo tugakomezayo gahunda tunakubwira n'uburyo twabubakiye noneho niba hari n'ibindi tuganirizayo ntabwo dukora ibiganiro mu mbuga tutaramiraho ahubwo tugere no muri saba y'abana tuganira. Simon arakoze cyane ushimye bahamagara imbaga ba nyirasenge basaza be umuryango mugari mu masenzoga wari wifuza mu by'ukuri kumenya aho umusaza aza gusura Fabiola aho azamusanga none rero mu by'ukuri rwose igisubizo cyawe cyanyuze kandi urabatumiza n'abo twari turi bose dufashe rero utureze urugo rw'abana kugira ejo tutazaza tuyoboza kandi bayoboza nibyo kandi nta nubwo kuko dukomeje igitaramo ntabwo tugicukije ahubwo tugiye gukomereza aho nakubwiye niyo mpamvu kugira ngo nsabe abashinzwe protocole badufashe abageni dukomeze gahunda ibiganiro tubikomerezeje. murakoze cyane abandi natwirinda abashyitsi natwaturinda nk'abasangwa kandi ibiganiro byiza ndetse na gahunda y'uyu munsi bayidufashije tuguye neza badushimire. Turashoje rero iki cyiciro turakwinjiza tugendane natwe ziri gahunda tugiye gukomeza ndetse n'ingendo turi bugendane natwe abakinyagatare bigendane nabo abajyakamu bigendane natwe kandi utujya ruguru tuzagushima n'ubundi tugushimira ibyo wakoze izina ryawe n'ucyubahiro. Murakoze rero ngo kurusha ubuzima bwacu generana natwe kandi tuzabe n'abasigaye twese n'inzego zose turakoze Mana amen.